iyo bumvise sound yapfuye basohoka bavuga ati Bosco nagenda uyu munsi yaduteje aba diamond yatumye tutaramya neza wowe uzabikora hiki icyo ni kibazo kimwe ikindi cyakabiri sinzi niba ndi uri kureba nkaho nice cyane abaye mugufi nta muvuga butumwa ndi kubona waho ngaho uzabwiriza ijambo ntawe muzashyiramo ikindi ndakibaza ikambaze bonke njya mbona hari abakobwa n'abadamu beza muririmbana none nta n'umwe nabonye kuri pano mwabirukanye sound izabiryoshye nta ba diamond aba diamond ni technology yari ya nta ba diamond bahari ya ibyo ni ibintu bisanzwe bizwi mu rakore ko ibyuma bipfuye babyitira ba diamond ariko abarimo n'ubujiji n'ubuswa bwo kutamenya kubikoresha rero turabamara impungenge kubera technology n'ibyuma bimaze gutera imbere hazaba ari ibyuma byiza kandi rwose nta zangira mu bande muzumvamo nta n'ibyuma bipfuye muzumvamo bizaba bimeze neza guhera kwa gatanu tuzatangira ku instara igitaramo kizaba ari ku cyumweru ku itariki ya ngo hanyuma kubyo Nicodem avuze ngo tubabwireho iki giterane maze iminsi nkizi ntago nyimenye vuba uko yaravuze ngo tubabwire uburyo tukiteguye mu by'ukuri nge practice narazitangiye kandi ndizera yuko kuri uriya munsi iby'Imana yaduhaye tuzabisangiza abazaba baje kandi ndabizeza yuko bizaba ari byiza ahubwo icyo nakungamo abayobozi ba isopo ni uko mwadufasha kugira ngo mutumire abantu kwinjira bizaba ari ubuntu kuba tubafite ni imbaraga rwose turabasaba kugira ngo iki gikorwa mukigire icyanyu mutumire abantu bazaze bumve ibintu byiza twabateguriye ya Imana ibahe umugisha tangiye mbere turiteguye ku buryo navuga ngo bwiza twiteguye gukoreshwa n'Imana kuri uriya munsi kandi natwe amaso yacu ategereje kubona imirimo y'Imana izakora kuri uriya munsi hanyuma ibyinshi Bosco babivuze n'abayobozi babivuze dushaka kuzahura n'abantu benshi mu bidufashijemo hanyuma tugahabwa umugisha twese hamwe yego murakoze kubera iki mwabishyize muri urwo rurimi nubwo ntanaruzi nanjye mbanye n'ibyuma ndibaza mwatekereje ku baturage bazumva iyo zamara concert kuko ndumva bigoye kujyana n'umuntu ahita abyumva mu mutwe we kuko nanjye ubwanjye simbyumva ari njyewe nicyo nashaka kumusobanurira twumvise iryo jambo rigwamo neza kuko niyo ntego twari dufite no guhimbaza Imana binyuze mu ndirimbo tunacuranga yego hanyuma nari mbajije kuba kristu bagomba kumva ubwo butumwa wenda nk'ubu nanjye nkaguhisha arimo kuri radiyo navuga ati muri za marakosari kugira ngo abantu bazabyumve wenda niba muri gutagitinga abantu benshi ntabwo mwari gushyira n'ubundi mu rurimi bumva kugira ngo biborohere no guhita bakira mesaje ya konseri yego wenda mesaje ntabwo yumvikana vuba ariko kandi tuzi ko iterambere no gushishikariza uburezi bigeze kure cyane mu rwanda abanyarwanda bamaze gusobanuka cyane bazakurikira byinshi kimwe wenda n'umunaniye umuyobozi nk'uko yabivuze turi abaririmbyi ariko nyuma yo kuba abaririmbyi turi abatisite buriya nituvuga ngo turi abatisite kuvuga ngo muri ati cyangwa mu ati ubu yacu ya mbere ko muvuge muvugabutumwa ariko tugakora ikintu kiri buze gutuma uza kubaza ikibazo mu cyo ngicyo n'undi bikamutera kwibaza samari ni iki iryo jambo uko rirushaho kurishakisha biramuha igisubizo cyo kuza kubona ubusobanuro bwabyo arushaho kwibuka ko nawe akeneye kuramya Imana no kuyihimbaza akoresheje ibicurangisho iyo dukoresha bisanzwe nk'uko ari byo dukoresha mu kinyarwanda dutekereza ko atari kujya babyumva ko ari ikintu bakibazaho cyane bakumva yindi bisanzwe
Murakoze mfite ibibazo nka bitatu cyangwa bibiri ku bantu bazi Korali Hillsong bayimenye cyane igisengera ahahoze ari ADEPR Kiruhura niba ntibeshye ubu ngubu aho kiriya gice cy'igishanga cyasenyewe n'umwari mukiye Karama ariko nanone imikorere isa nk'aho ihindutse y'uburyo mwakoragamo cyangwa se mwanabonekagamo nifuzaga ko wenda mwakapudetinga abakunzi banyu uburyo musigaye muboneka ya mu buryo bw'amateraniro ndetse no mu buryo bw'abantu bifuza ko na nyuma ya konseri babana namwe mu biterane cyangwa se no mu buryo bw'ivuga butumwa icya kabiri ku bantu bakurikiranira hafi ubuzima bwa buri munsi bwa Hillsong hari zimwe mu nyigisho tuziho cyangwa se twamenye kuri bamwe ko habayemo icyo twita nko guhishurirwa cyangwa se hari inyigisho z'ubutumwa bwiza bwa Kristo bamwe muri mwe bagiye bahishurirwa bakagenda banigisha n'abandi zitandukanye na zimwe muzibwirizwa mu matorero nka ADEPR ni muza kubisubiza wenda mutabiciye ku ruhande murabisubiza kuko ndabizi ko ibyo ndi kubaza mubizi ariko hakaba hari n'abandi babifata nk'aho habayemo ubuyobe banki yatangiye kwikirizaho yatangiye kunyumva hari ababifashe nk'ubuyobe ko hari bamwe muri mwe ngo bagiye bayobera mu zindi nyigisho ariko uko tubibona mwakomeze rwose umurimo w'Imana ndetse mukomereza no muri ADEPR n'indirimbo musora wumva harabayemo shift zitari nk'iza kera muri bya bizo twari tubazeho kera n'ubutumwa bw'abagabo urimo umva ko habayeho change ku bantu batekereza ko haba harabayeho guhinduka k'ubutumwa mwaririmbaga n'ubutumwa mwabwirizaga general public mwabasubiza iki cyanyuma nsoza kibaza Bosco Nshuti nuwe mu bantu mufitanye wihariye na Hillsong Choir kuba wenda banaguhitamo mu bandi bahanzi bahari no kuba wowe baragutumiye wabyakiriye ute ku ruhande rwawe kuba ari wowe bahisemo wumva ari wowe mwihariko cyangwa se n'icyo utegurira cyangwa uteganyirije abantu bazitabira Zama Live Concert urakoze cyane urakoze abagishije inyigisho zitandukanye n'izo ADEPR inyigisho ADEPR twebwe turabakristo ba ADEPR imyizerere shingiro ya ADEPR uyisomye neza ukurikiza ibyo yizera nibyo twebwe twizera cyakora nkuko muri kubibona muri no minsi habayeho inkundura yo gufunga insengero ntabwo twabihakana ko ADEPR ni rimwe mu matorero yari afite abavuga butumwa batigishijwe bityo abavuga butumwa batigishijwe bigishaga inyigisho ahubwo bo z'ubuyobe zinapfuye zitagendera ku murongo ADEPR yizereramo ariko ADEPR abapasiteri bacu duhere ku isi ya pastor wa ADEPR ibyo turirimba nibyo bizera kandi ibyo inyigisho zabo natwe nizo twizera ntabwo twigeze duhindura indirimbo n'icyo nacyo ndashaka kukivuga Hillsong kuva yavuka kubera muri 2004 iririmba Kristo kuri YouTube indirimbo yose ya Hillsong uzasanga ivuga Kristo nta kindi turirimba ni Kristo n'ubutumwa bwiza murakoze murakoze cyane reka subize ikindi yatubajije cya address ni korale y'itorero rya Kiruhura paruwase ya Muganza niho tubarizwa dukorerayo rimwe mu kwezi ku mpamvu twumvikanyeho n'ubuyobozi bw'itorero tujyayo ku cyumweru cya nyuma cy'ukwezi hanyuma dufite indi mirongo migari dukoreraho bitewe n'aho ikoranabuhanga rigeze dukoresha platform nyinshi kugira ngo ubutumwa bugere kure hari YouTube channel hari
Instagram, hari TikTok, izo zose ni hisofire, umuntu wese watushaka yadushakira kuri izo platform, hanyuma no ku itorero ryacu ADEPR Kiruhura ikorera Norvège muri paroisse ya Muganza. Murakoze. Nzaba ibyo mfite ibyo nakoze byiza byose byo guha Imana n'abantu bayo bazabibona. Hanyuma kuba barantumiye buri umuntu ategura konseri arareba ninde muntu natumira bikazagenda neza. Sibyo? Mu by'ukuri buri abararebye mu bantu benshi cyane bampitamo. Bambwiye basanga nanjye mpari ndabemerera. Kimwe nuko hari abambwira bagasanga wenda simpari. Wenda ibyo gutumira umuntu biterwa n'ukuntu umuntu yifuza igikorwa cye uko kizagenda. Akavuga ati Bobo arafitinga muri iyi konseri, turabona byazagenda neza aramutse aje akadufasha. Rero ntekereza ko barebye bakabona ndamutse ndi muri konseri byagenda neza, kandi Imana ibahe umugisha. N'abandi batekereza kuntumira rwose imiryango irafunguye. Hanyuma umubano wihariye mu busanzwe ni abantu n'inshuti zanjye, usibye no gukorana umurimo w'Imana ni n'abavandimwe. Urumviye abantu ari abavandimwe muba mufitanye n'umubano wihariye nyine w'abavandimwe. Ndumva ari icyo ngicyo nabivuga. Impamvu twahisemo ni Melody ndetse na Bosco n'abandi bose twabahitamo, ariko ntabwo umwanya twawubona kuko tuzaba dufite igihe gitoya, ariko n'abandi baramya Imana nk'uko bikwiriye. Bose turabakunda kandi tumemera ko dukora umurimo umwe, ariko by'umwihariko Bosco nshuti ndetse na Melody dukunda style zabo. Ni abaramyi cyane, tubona dukora ibintu bijya gusa. Kandi ikindi dufite ukuntu kubegera byoroshye kuko dusanzwe tubana mu buzima hafi bwa buri munsi, tugira ibintu byinshi bisanzwe biduhutse, kandi noneho tugakunda na mesaje batanga nk'uko neza abandi nazo tuzikunda, ariko tubona ko zumvikana cyane, bakora ibintu byoroshye kandi biryoheye amatwi, kandi bikora no ku mutima umuntu wumvise ubutumwa batambutsa akaba yakwizera vuba akumva n'ubugingo bwe buhendutse. Niyo mpamvu ariko twahisemo cyane kihuse. Hanyuma ndumva ikindi Anete yarabajije ni ukuvuga ngo kuki twahisemo gukorera hano. Impamvu twahisemo gukorera hano kuri Dove Hotel ni inyubako z'itorero ryacu, icyo ni icya mbere, kandi natwe turi abanyetorero urumva ugomba guhera iwanyu. Cya kabiri haroroshye kuharangira abantu, kuhagera biroroshye ntabwo bigoye, kandi twakoraga ikintu icyo ari cyo cyose gishoboka cyatuma abantu baza kumva ubutumwa bwiza. Ntabwo twifuzaga ko umuntu yaza muri konseri aturutse mu rugo yateganije ko ahagera saa munani ngaze gufata indi minota 30 isaha yo kuyoboza. Hano haroroshye, iyo ubwiye umuntu ngo ni ruguru gato ya Iyerika ahagera bimworoheye. Hanyuma ndumva ikindi yarabajije ni ikijyanye n'umusaruro twitezeho nyuma ya konseri. Umusaruro twiteze nta n'ikindi kintu tugamije, konseri igamije guhimbaza Imana, tukabwira Imana ko tuyishimiye ko yadukijije. Wenda twanavuze ko ari ugushima Imana twifashishije ibicurangisho ndetse n'indirimbo, ariko hari intego nyamukuru dushimira Imana. Pawulo yandikira Timoteyo mu rwandiko rwa mbere igice cya mbere umurongo wa 12 umwe ngo ndashimira Kristo Yesu ko yantoranije, yatekereje ko ni ukwizerwa akangabira umurimo we, ariko aravuga ngo igihe yabikoze kuko yabanje kunkiza mbere nabanje kuba umutukanyi n'urenganye ngo ariko ibyo byose yarabimbabariye kuko nabikoze ndiri mu bujiji ntarizeye. Rero ikintu dushimira Imana ni uko yadukijije tubwiye
urakoze cyane ndi Frodoari ankorera media huzitwa Paradise. Ikibazo cya mbere mwaherukaga gukora igitaramo icyo nzi wenda cyese imindi ni mwaragiye mu bikorera mwibanga ni mutubwire 2016. Ese kuki nta kindi gitaramo mwigeze mutegura ngo mukimenyeshe itangazamakuru? Murumva ni imyaka hafi 8 mwari muhugiye mu bice. Icyo ni ikibazo cya mbere. Ikibazo kindi ndakibaza Bosco Nshuti. Bosco Nshuti mu byukuri muri iyi minsi urimo kwitabira ibitaramo byinshi cyane, ariko ibyinshi nagiye nkurikirana ni by'abandi bahanzi wenda batari muri ADPR. Ese wenda ni igiki uratubwira umwihariko w'iyi kwaya yatumye wumva uri motive yo kuba mbese wakorana nacyo? Murakoze. Gukora igitaramo kera ntago wenda ari 2016, ariko nta nubwo ari kure yaho ngaho, ni 2017 tukiba mu gishanga nk'uko Bobu yabivuze, nibwo duheruka gukora igitaramo. Impamvu twakoze ikindi ku itariki ebyiri z'ukwa kane 2017, ariko ndumva twarakimenyesheje itangazamakuru, gishobora kuba kitarageze kure, ariko n'ubundi nubwo twaba tuduheruka icyo gihe niyo twaba twarabivuze imyaka 7 itambutse yari myinshi, yari myinshi cyane. Ariko twagize imbogamizi z'uko nyine urwo rusengero twakoreshaga rwagiye mu manegeka, turangije twimukira aho Norvège, twahurira turimo turi amatorero abiri, biratugora kugabana umwanya. Ariko ikindi kandi haje no kuza na COVID nayidukoma mu nkokora, rero tubona hari ubundi buryo bworoshye twakora ivugabutumwa kandi bitaduhenze cyane, kuko nanone murabizi ko igikorwa nk'iki ngiki gisaba ubushobozi butari bukeya. Twafashe umurongo wo gukoresha imbuga nkoranyambaga kugira ngo tubwire abantu ubutumwa bwiza kandi bunagere kure kuruta n'abo twahuriraga mu rusengero, kandi vrema byabyaye umusaruro dukurikije uko tubibona. Twahisemo umurongo rero wo gukora indirimbo, tukajya dukoresha YouTube channel, Instagram, Spotify, iyi platform zose zishoboka kugira ngo ubutumwa bugere kure. Rero ibyo nabyo hari ubushobozi byadutwaye bituma ikintu cyitwa ibitaramo biri live tutabikora. Turavuga ngo reka tube dusubitse, tubanze dushyire imbaraga hano tugeze ubutumwa kure, hanyuma twongera kwiyegeranya tukisuganya tuzajya no mu bitaramo. Niyo mpamvu tugarutse muri 2024. Murakoze. Ku bantu bakunda umuziki bazi n'umuziki biragoye kwa muntu yitabira igitaramo cyo muri Dove. Ibitaramo nanjye ubwanjye nitabire benze nka bitatu byaho, sound yari mbi vrema. Gufata umuhanzi nka Bosco, umuhanga ukunzwe ukora ibintu byiza, ukamujyana muri Dove n'ubu tunenga ko nimpamvu nta bitaramo byinshi bihabera ari ikibazo cya sound, abantu benshi bafiteho impungenge. Murabikoraho iki? Icyo ni kimwe. Bosco, abantu bagukunda bazi gukora umuziki mwiza, iyo bumvise sound yapfuye basohoka bavuga ati Bosco nagenda uyu munsi yaduteje abadayimoni yatumye tutaramya neza, wowe uzabikora iki? Icyo ni ikibazo kimwe. Ikindi cya kabiri, sinzi niba ndi uri kureba nk'aho nicaye cyanabaye mugufi, nta muvugabutumwa ndi kubona aho ngaho uzabwiriza ijambo ntawe muzashyiramo. Ikindi ndakibaza ikambaze Bonke, njya mbona hari abakobwa n'abadamu beza muririmbana, none nta n'umwe nabonye kuri pano mwabirukanye? Ngo kubera iki nitabira ibitaramo cyane, ngo se hari korari yatumye mba motive cyane? Mu busanzwe njyewe nkunda gushyigikira kuko nanjye baranshyigikira,
yero hari umuntu unyiyambaje akavuga uzaza unshyigikire agasanga mpari nta mpamvu yo kutamushyigikira usibye na isop n'abandi bose ibanye approachinze nta muntu njya nsubizayo ya hanyuma kucyo uvuze nibyo koko muri dove haba sound itari nziza nange narabibabajije ariko bambwira ko bari kubikoraho cyane ko atari yo ya mbere ibereyemo hari n'izindi zagiye ziberamo mu byukuri icyizere narakibahaye ndizera yuko bizagenda neza kandi ntago umuntu wakwanga kumushyigikira bitewe nuko yateguye ibintu ugenda nyine ku imbaraga ze zingana ya Imana iba umugisha ya murakoze cyane iki kibazo none ndakivuga nk'umutekinisiye kandi none w'umunyamuziki umusound engineer ya mu myaka yatambutse Dove yagiye igorana ari ikintu bita gupima amafrequence ya room abantu bagiye gukoreramo iyo technology mu Rwanda yari itaraza ikindi cya kabiri ubu ngubu iyo technology yo gupima amafrequence arakantu kameze nka microphone kagurwa kamera gupima amafrequence ya room noneho aba sound engineers bakoresheje mixer zabo ko ni mixer digital bakaregera kuri frequence zabo bakamenya umubare w'ibyuma bari bushyiramo ukuntu urangana rwose turabamara impungenge ndetse cyane sale yacu ya Dove ni sale nziza cyane kuko niyo sale yakira abantu benshi twabonye ku mafaranga make par rapport izindi sale zakira abantu benshi bageze ku 400 zo zirahenze cyane ariko sale ya Dove wenda baza tunenga ikindi ariko soundi nyuma ya konseri rwose tubahaye uburenganzira ko muzabivugaho sound iza biryoshye ntaba diamond aba diamond ni technology yari ya ntaba diamond bahari ya ibyo ni ibintu bisanzwe bizwi mu rakore ko ibyuma bipfuye babyitira aba diamond ariko abarimo n'ubujiji n'ubuswa bwo kutamenya kubikoresha rero turabamara impungenge kubera technology n'ibyuma bimaze gutera imbere hazaba ari ibyuma byiza kandi rwose nta zangira mu bande muzumvamo nta nibyuma bipfuye muzumvamo bizaba bimeze neza guhera kwa gatanu tuzatangira ku instara igitaramo kizaba ari ku cyumweru ku itariki ya mbere guhera ku itariki ya 30 abatekinisiye bazaba bari muri Dove Hotel bari gukora installation ku buryo ku itariki ya mbere abari bateganyijwe kuza hano muri press conference harimo uwo bita Clara harimo uwo bita Denise bagize imbogamizi zitunguranye Clara yarwaje umufamiliye yari mu bitaro Denise kukaza akora bamworiyanse mu ntara kumugoroba rero ntabwo kujya kutugora kwita tubona abandi niyo mpamvu bashiki bacu batabashije kuboneka murakoze muvuga butumwa ni senior pastor Isaï kubera inshingano nyinshi abafite biragoye ko yaboneka muri press conference aka kanya ariko suko atarabiza ahubwo kuri afishe impamvu atariho nuko yari ataraboneka ngo twemerere kandi afishe zo twazikoze mbere ejo bundi ku cyumweru nibwo twongeye kubonana aradukonfirma ariko afishe zose zarabanje gusomwa murakoze